Rekasaba abanyamuryango mwese bari hano nabatashye bubukwe George dufatanye twese dushimira Imana kubwo bukwe bw'abana ba. Muri cyo dukomera Imana mu mashyi. Menya abantu barategura ariko Imana nishikiriza. Yes. Igihe kimwe aba umwana wawe ari mu Rwanda igihugu cyarafunzwe utashobora no kumubona. Uyu munsi kikaba cyarafunguwe. Ubukwe akabukorera imbere yawe bagenzi be bose bakamuherekeza bari hano kuki tutabishimira Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Rwose uyu mugisha w'uyu munsi iminsi yose imvura yagwaga uyu munsi umucyuka ukaba iwawe byo ntitwabishimira Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Umucunguzi abumva icyo bisobanura nimufashe tumushimire. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Reka nshime umucunguzi wancumitiwe ngo ncungure ancungurira ubugingo we. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Abakuru n'abatoya nimufashe tumushimire. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Ingoma yawe niyogere ibyaremwe bigusingize. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Yes, mutere from Munja ari ku Chankwans TV. Tuongera okulaga nti no embaga ya Frank gituriko tuvude mu church. That's the convoy led by the band gibaite mikole gy'abantu bakora sente banange wegomba kufuna yo mwana w'abandi akikwera obango oli muwala. So atibazanye ba fans ba feme n'abantu w'emirimu tuagala obategeza nti twakyusize enkola yaffe. We deal with only online. Tubawa mpeza online yoka titukuba bifanani tujabuze ngo na photographer bo nitukuwa tiro mukolo genda ku Chankwans TV wona wona munsi mu kitundu mobera ate ku sente entono kubanga byo tukozeke kitu kimu kyoka oberenga ate osime mpeza yaffe. Shinze ndashikama gushavura birashenguka kubw'imirimo wankoreye sinzabura kugushimira. Yesu kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Reka nshime umucunguzi abumva icyo bisobanura nimufashe tumushimire. Yesu kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Reka nshime umucunguzi wancumitiwe ngo ancungure ancungurira ubugingo we. Yesu kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Abakuru n'abatoya nimufashe tumushimire. Yesu kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Ingoma yawe niyogere ibyaremwe bigusingize. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Hari icyo mutima wanjye utashobora kwibagirwa nubwo abana b'abantu mwisi bahora bahinduka. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye. Intambara zo wandwaniye ibibazo washubije sinajyaga kubishobora. Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimye.
kwakira biroroshye gutanga bikarushya hari ku mutima wawe wuzuye ubuntu buhagije aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye nimubwira ababihebye ko twabonye umucunguzi aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye reka nshime umucunguzi abumva icyo bisobanura nimumfashe tumushimire aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye reka nshime umucunguzi wancumitiwe ngo ancungure ancungurira ubugingo we aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye abakuru n'abatoya nimumfashe tumushimire aye Yesu we imirimo dukorera natwe turagushimiye ingoma yawe niyogere ibyaremwe bigusingize aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye aye Yesu we kubw'imirimo dukorera natwe turagushimiye.